Bwamushyira mu buribwe bukomeye cyane. Ubuzima Cedric akomeje kuba yacyamo bukomeje kuba bwamugora. Ese araza kuba yava hano bimugenza ute? Uratekereza araza kuba yava hano bimeze ute, ko tubona byose yabonaga nk'ibintu byoroheje, ko tubona byose abonaga nk'ibintu biri aho ngaho biciriritse, ahubwo bikomeje kuba byafata urundi rwego mu gukomera, bikomeje kuba byamugora cyane we na Alisa? Ese uratekereza ko uru rukundo rwabo ruzapfa kuba rwakunda mu gihe ataragaragaza ukuri, mu gihe Shafa kibagendaho cyane, mu gihe Shafa ashaka kuba yaba atandukanye? Uratekereza urukundo rwa Alice ndetse na Cedric ruzakunda? Ubuzima Cedric akomeje kuba yacamo bukomeje kuba bwamugora cyane. Ubuzima Cedric akomeje kuba yazamo bukomeje kuba bwafata urundi rwego. Ese uratekereza ko buri kimwe cyose ari gukora, buri kimwe cyose ari kunyuramo, uratekereza bizamworohera? Ese azakora iki, ko tubona byose yatekereza nk'ibintu byoroheje byo kugenda kwa Alice, hanyuma akigira umukozi wo mu rugo, akigira umukene cyane, hanyuma yaho akaza ko yabwira Alice ko amukunda, nako byakamukunda gutyo bagakundana, ahubwo ibintu byabonaga byoroshe aribyo bitangiye kuba byamukomerera? Aza kuba yakora iki? Guys, nkwaye ikaze. Niba aribwo bwa mbere waba wisanze hano kuri Mutsiga Empire, ndagusaba kugira ngo ube watanga inkunga yo kuba wakanda kuri buto ya subscribe kugira ngo tujyane mu biganiro byose babigutegurwa kuri filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Ndagira ngo ube watanga ibitekerezo, wambwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Ngiye muba muri kumva hano kuri mikoro, ngiye uri kubagezaho zino benesensi zose umunsi ku munsi, nitwa Niyo Nsenga Venke. Ese uratekereza ko bino bikorwa byose Cedric akomeje kuba yanyuramo, ibi bikorwa byose Shafi akomeje kuba yakorera Cedric, ubona bizamugwa amahoro? Ese ubona kugira ngo azatekane, agire amahoro, yumve ko nawe ahantu ari ahafitiye amahoro, bizagendutse? Ese utekereza ko uyu Shafi tubona gutya azigera ava inyuma ya Cedric? Uyu Shafi tubona gutya ukomeza kuba wakaza ibintu bya danger, uyu Shafi tubona guca ukomeza kuba wafata ibintu nk'aho bidasanzwe, utekereza ko azareka Cedric akundana na Alice? Urukundo rukomeje kuba rwatuma aca mu buribwe bukomeye cyane, urukundo rukomeje kuba rwatuma Cedric aca mu bubabare bukomeye cyane, ariko yanze kuba yagaragaza ukuri kuwo ari we, yanga kuba yagaragaza ko ari umukire, kubera ko azi neza ko agaragaje ukuri, arabizi neza ko hari ikintu kibi cyamubaho, kubera ko bahita bamufata nk'umuntu utangiye kuba wabateka imitwe, bahita bamufata nk'umuntu utangiye kuba yabura ahandi hantu ahungira usibye kuba yigira umuntu atari we. Ese utekereza ko abwiye Shafi ukuri yamwumva? Utekereza ko Cedric ahise atobora akabwira Shafi ukuri kose kw'ibijyambere yamwumva? Ese Cedric umunsi noneho azaba yavuye hano, ko tubona wagira ngo Alice agiye kuba yamutabara mukure mu menyo ya rubamba, ko wagira ngo Alice agiye kuba yamukura hano hantu, utekereza ko igihe Cedric azaba yavuye hano, igihe Cedric azaba yavuye muri buno buzima akahava akagenda, utekereza ko bizagendutse? Ese ubona iyi situation akomeza kuba yanyuramo, ubu buzima bubi bushaririye Cedric bakomeje kuba bamunyuzamo, utekereza ko bizabagwa amahoro, bo kuba bakomeje kuba bamubabaza cyane, kuba Cedric bakomeje kuba bamufata nabi ku rwego rwo hejuru? Utekereza bo ko ibi bintu byose bakora umunsi ku munsi batazabibazwa? N'ubundi Imana ihora ihoze. Turabizi ko Cedric byanga byakunda nawe ububabare bamucishamo umunsi ku munsi, uburibwe bamuteza, turabizi ko hari igihe kizagera ibi byose bamukorera bakabyishyurira. Turabizi ko hari igihe kizagera Cedric bino bikorwa byose bagenda bamukorera umunsi ku munsi byo kuba bamucisha muri buno buzima bumeze gutya, nabo bakabunyuramo. Ese uratekereza ko bano bantu bose, yaba Gihozo, yaba Dani, yaba Shafi, umunsi bazaba bamenyeje ko Cedric ariwe boss wabo, umunsi bazakira amakuru ya nyayo ko Cedric ariwe boss bahora bifuza kuba bahura nawe, bahora bifuza kuba babona mu maso, babuze ukuntu bamubona kandi birirwa bamuhohotera bene kano kageni, utekereza ko bazakora iki? Iyo utekereza ko Ibintu byose bakora bizabagwa amahoro. Ubuzima bukomeje kuba bwagorana, ubuzima bukomeje kuba bwaba ikindi kindi. Situation yo ikomeje kuba yaba mbi cyane, situation ikomeje kuba yaba mbi cyane kurenzaho. Ese utekereza ko ibi bintu byose bizarangira ute? Utekereza ko ubu buzima bwose Cedric arimo gucamo azabuvamo bigenze ute, ko tubona akomeje kuba yarira ayo kwarika, ko tubona akomeje kuba yaba umuntu w'inzirakarengane, ukomeje kuba wazira icyaha cyo atizanyemo, kuba yarakunzwe byonyine akaba aribyo kintu ari kuzira? Ese utekereza ko batazabyishyura bari gukomeza bahemukira Cedric bene kano kageni? Utekereza ko abantu bari guhemukira Cedric gutya batazabyishyurira? Guys, nkwibutsa ko wowe niba wageze hano kuri Mukiga Empire, hano wageze mu rugo. Nkwibutsa ko niba wageze hano kuri Mukiga Empire, icyo usabwa ni ukuba watanga inkunga yawe. Nimba ufite umutima wo kuba wafasha umuntu, ukaba watanga inkunga yonyine yo kuba wakanda kuri buto ya subscribe byonyine, ibyo bihagije kugira ngo nawe ube ubaye umunyamuryango wa filime yacu, umukire w'umumiliyoneri. Icyo tugusaba ni ukuba watanga ibitekerezo, ukatubwira ukuntu nawe uba uri kwiyumva kuri filime yacu, umukire w'umumiliyoneri. Ese utekereza ko buno buzima Cedric anyuramo, utekereza ko aya marira Alice akomeje kuba yarira, aka gahinda bakomeje kuba bamutera kubera ko bafashe Cedric bakaba baramwirukanye, Shafi agahita amushimuta, utekereza ko umunsi umwe atazabyishyurira? Umunsi umwe utekereza ko Cedric azaguma muri buno buzima bwo gukomeza kuba yababazwa, ahemukirwa bene kano kageni? Cedric turabizi ko ari umwana witonda, Cedric turabizi ko ari umwana ucisha make ndetse utapfa kuba wagaragaza uko ari, ahubwo yumva ko kuba ameze uku nguku ari byo byiza, ahubwo bituma buri wese amubona uko atari.